se icyizere cyavaga he ifamiye ni muri wowe mw'imbere umve ko njya no kubikora mu rugo nta muntu numwe wari ubiza nashaka kubanza kubakorera surprise gusa ibyo joro wowe winjite bisanzwe ubwo bisanzwe ushatse kuvuga iki nawe nkuko ubibona urabona igihagararo cyawo Aunga harimo numu Mr. Orve muri East Africa. Mbona bo bazanya amadokimari ibyo bari babasabye iranga muntu nibiki nge nizira aunga nari cyo nakimwe nzanye. Batomba. Deka tuwasuze bakunzi ba Yego TV show twizere ko mumeze neza mu cyose cyandukanye muherereyemo Mr. Rwanda cyangwa se Mr. Rwanda. Irarimbanyije hari ubageze mu yenara niba urimo kubikurikirana bageze mu ntara y'amajyepfo uyu musore mubona aho ngahagiye gutangira twibwira amazina ye ari mu bitabiriye irushanwa rya rudasumbwa ubwo nari kuvuga irushanwa ry'ubwiza ra yego nari kuvuga irushanwa ry'ubwiza mu bagabo ni irushanwa rya ba rudasumbwa mu gihugu cy'u Rwanda yego ni irushanwa ririmo ku kubera nubundi mu gihugu cy'u Rwanda ubu ngubu bari mu ma auditions arimo kubera mu ntara hanyuma umusore turi kumwe hano we yagerageje amahirwe mu burasirazuba ntibyakunda ariko ni ndavuganire kanzamuganirize nabonye n'amafoto ye yarakwirakwiye ku mbuga nkoranyambaga abantu benshi mbona baraya post nze ndavuga ni ngereka nzahure nawe tuganire tangira utwibwira amazina ye yose okay murakoze cyane amazina yanjye nitwa niyo nize Emmanuel aka Ramsey Tom niyo mazina aka Ramsey Tom Ramsey yeah ubwo bibituruka kuri kuya mazina ni jambo rihinye ariko bisobanura agape bigasobanura urukundo rw'Imana Ramsey Tom Tom uryo ni rya papa komeza twibwire nkabana ari ndi kwiyamamariza mu ntara y'Uburasirazuba muri Mr. Rwanda ariko nago nabashije gukomeza nayo nambaye number 26 Number 26. Yeah. Kuki utakomeje? Byagenze bite? Okay, impamvu ntakomeje. Uruhare rwanjye ukuntu rwanganaga. Nakoze ibyo nshoboye ariko ntabwo nigeze nkomeza. Ndabonye abantu twari turi kumwe bandushaga uburebure. Nujya no ku mashusho neza uraza gusanga ari njye muntu wari urimo usa nk'aho ari mutoya. Mutoya cyangwa mugufi? Mutoya. Abandi bari banini se banakurusha uburebure. Bandushaga kuba banini ikindi bandushaga n'uburebure harya bivuze ngo twa niyo nizeye Emmanuel wavukiye mu karere ka Rwamagana oya navukiye muri Kicukiro mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Kanombe muri Rubirizi yego harambira he ubu ngundi mpa ndakorera hano nuzanya shyonga oya ndavuga wakuriye he niwe nakuriye n'ubundi niwe wakuriye hanyuma waje kujya iburasirazuba ryari gute habaye gahunda yo kwimura abaturage hara ku kibuga cy'indege noneho biba ngombwa ko igihe kinini twari twegeranye n'ikibuga cy'indege biba ngombwa rero ko twimuka tuva hariya I Kanombe tujya tujya mu burasirazuba Rwamagana yego ahagana he neza iyo ugeze hano kubita kwa Karangara niho hantu hazwi cyane we tuzahara umuhanda w'igita kuzamuka mu gahita uzamukamo ufite kugeza mu rugo neza naho ngaho uvuka muryango w'abana bangahe tuvuka turi abana babiri nge na mushiki wanjye mwese muriho nge mfura n'ababyeyi papa nawe hari papa nawe uriho hariho mama wenyine hariho mama komera cyane hanyuma kumva ko ukwiye kwiyamamariza muwe mwishamo rya barudasumbwa rwose byaje gute ese ninde abikugiremo inama ese irushanwa warimenye ryari ya njyewe kwiyamamaza mu irushanwa nago byaje ari nka nijoro ko nabibonye ari nka saa sita z'ijoro kuko hari igihe njya ngo nakoreshe imboga nkoranyambaga nka saa sita z'ijoro noneho mbona banditse ngo abantu bashaka kwiyamamaza muri Rudasumbwa ntibiyandikishe noneho mpita njya kunuza ku rugaga rwabo mpita mbona ibyo ibigomba gusabwa nyine kugira ngo ubone kujya muri Mr. Rwanda ndabikora ndangije ndohereza noneho urabizi ko byabaye mu mwaka ushize noneho mu mwaka ushize bibi ntibyakunda kubera covid noneho biba ngombwa ko bavuga ngo abantu baziyamamaza tuzajya tubohereza ibibazo babisubize noneho nibarangiza batwohereze kuri email zabo so icyo gihe bakimara kubivuga kwako nari nabikoze mbona numva nyine
nshaka kugira ngo ngerageze amahirwe ndeko bizakunda bavuze kwiyamamariza online ndavuga ati oya ntago ibi ngibi byo nzabijyamo si byanjye kambyihorera okay umwako urashira duta dutangira uwundi ngiye kubona mbona baravuze ati abantu biyamamaje babiyandikishije muri Mr Rwanda gahunda zabo ziregereje zo kugira ubwo ngubwo ndangije mbona bahise banyoreza message ngo tuzakorana bitanishyiramo ikizenda avuga ati reka njyeyo ngaragaza impano yanjye hari impano yanjye yazimye nshaka kugira ngo nzamure kandi hari n'ubuvugizi nshaka gukorera abagenzi banjye kuko ngiye nabonaga impamvu nashaka kujyamo cyane hari ibintu nari maje kubona bigaragara cyane cyane hano hanze mu Rwanda yego cyane cyane nko mu burezi harimo ibintu nabonaga bimbangamiye nko kubona nk'abana mu mihanda cyangwa se nk'abantu tungana urubyiruko kumva ngo umuntu ngo yarangije ngo ntagakiga kandi yakagombye kuba yega ngiye rero n'ikintu nari bukoremo hariye muri Mr Rwanda iyo nkomeza nkagera mu kindi cyiciro nari kuzabakorera ubuvugizi ku buryo n'uwo ngo uvuga ngo yagize ikibazo cyo kutiga cyangwa aretse ishuri hakabaho kumushakira nda nk'ibindi bintu yakora by'imyuga byazatuma azamuka kuko nabonye guverinoma y'u Rwanda muri no minsi irimo irakora cyane cyane ku bintu byerekeranye n'imyuga nangiye ubwo rero nibyo nari gukoramo ubukangurambaga cyane bikazamuka bikagera hejuru kuryo abo bantu urwo rubyiruko tungana turi mu kigero kimwe uyu mwaka wari kuzajya kurangira hari ikintu kizima cyakozwe bigaragara ko urubyiruko rwose rwitabiriye imyuga uti numvaga hari impano yanjye yavukira ngo iyo mpano ni iyihe ngira impano yo kuririmba no gucuranga okay niyo mvugira ngo waje witwaje gitari reka uducurangire akaririmbo kamwe mutwe wateguye tubanze twumve iyo mpano yawe wenda wabona bigiye kubera hano kuri ya TV show ndagufasha nta kibazo gucurangira indirimbo ya Israel mbonye Nindu shaka kugira ubwiza Ukeneye icyubahiro Gaona gende abishakishe Gukora ibyiza udacogora Weni yite ku maso y'abantu Kukugabo niba mukunda Ubwo yite ku izina mwita Kuko ndi Imana yamuremye Sibyo nibwira kubagirira Si bibi ubwo ni byiza Kugira ngo mbare mu mutima Wibisaba ndabakunda Gawa mugende mubwira ababaye Umurize abakomeretse Mubabwire bose barebe Dufite imana itagi Dufite imana itagi wagira ngo nago ari wagafashe neza nago nagafashe neza muzaza ariko bizaza umaze igihe kingana iki curanga ndakeka ari nk'umwaka umwe n'igice kuko nibwo natangiye kwiga gitari kuki wumvise wakwiga gitari gitari nakuze nyikunda nubwo ntayiboneye ku gihe ko hari abantu benshi bashatse kunyigisha ariko kubera papa twari dufite yaradukaninaga cyane yashakaga ko twiga mbere y'ibindi byose tukiga ibindi bikazazanya kuko nawe yakoraga umuziki nyine ariko ntago ya yarandikaga yari yigaga ibintu bya yakoraga ibintu bya muziki yarandikaga ariko we ntago yabashaga gusohora indirimbo ngo zijye hanze so ni kubera icyo gihe nyine namaze nagira ntarayimenya naratangira kuyiga maje kurangiza kwiga nibwo rero nahise mfata umwanzuro wo gutangira kwiga gitari ubutangiye kuyiga wigishwe nande nabanje ndayigura mbere yo kugera kuyiga maje kuyigura uko abantu bambonaga bayizi babona nyihetse bahitaga bambwira ati gukuramo kwanjye narayibahereza agatangira gucuranga agahita ambwira ati iwanyu ni hehe atamubwira ati mu Rwanda ni hano hafi tuzaze kunsura iyo najyagayo nyijyanye
ibintu yacurangaga ndi kureba naragendaga nkaita mbifata nkashaka ukuntu ndi bubikore paka nkaryama ruko icyo kintu inote yangishije ngomba kurara ndimenye ubwo ko nagendaga mbikora cyane cyane byagendaga aho bikaza ndagerageza uragerageza hanyuma igitekerezo cyo kwitabira muri cyo kujya mu rushanwa rya ba Rudasumbwa cyaje gute kuri wowe byatangiye gute mbere yuko wenda nabijyamo byatangiye gute icyambere numvaga ikizere cyo cyambere nicyo nibanzeho yego ikindi cya kabiri burangye nkunda gukurikirana Miss Rwanda usibena kuba ubu ngubu izambere zabaye nari nyiri umwana nago nakunaga kubyitaho cyane ariko izo mare kumenya ubwenge zose nagiye nzikurikirana none mbona ukuntu abakobwa batambuka n'ibiki n'imishinga yabo ukuntu barapanze ndangije ndakomeza nigira ikize ndavuga ati why not kuki njye ntajya muhariya ngaragaza ibyo mfite muri Mr Rwanda muri Mr Rwanda mpita mfata umwanzuro rero ndiyandikisha ndakomeza nawe uragiye nose ufite imyaka ingahe Emmanuel mfite 25 ko ndi 97 ewe 97 25 hanyuma uti natangiye kureba Miss Rwanda nanjye numva ndamutse mbonye amarushanwa ngiye byakomeje kunira complex niba ndivuge amarushanwa y'ubwiza ariko reka nge nivugira amarushanwa ya Barudasumbwa none se icyizere cyavagahe icyizere famiye ni muri wowe mw'imbere umve ko njya no kubikora mu rugo nta muntu n'umwe wari ubiza nashaka kubanza kubakorera surprise gusa iryo joro njyayo navuganye nahamagaye mushiki wanjye ndamubwira ati rero sister nabahisha ibintu ariko mbabarire nto uretse kubibwira mu rugo kamanze nje kureba ko gahunda zimeze nimbona nkomeje ndabohereza amarinki ubundi mutangire mutore mva nawe arabyishimira byataravuga ati ibyo bintu ahubwo ni sawa mva ibyo joro ndabyibuka yarambwiye ati ubu ngubu tuvuga ngiye kujya kumara umusengero uzatambuke nubwo bitakunze ko nkomeza ariko nyine nawe yabigizemo uruhare arambwira ati kuraje kabisa komeza abantu bose b'inshuti zanjye nari nanze kubibabwira yabaye ati nimibabwira sinkomeze biragaragara nabi abenshi banampostinze n'ibiki ugasanga nyine biragize tangije nyine nkomeza gutyo muri urwo rwego yego nabonye amafoto yaragize amafoto yose ko yasharinzwe cyane byari byagenze bite kugira ngo asharingwe byaturutse kuki nayo ntabwo mbizi ukuntu icyabiteye nabonye amafoto yaragize rwose yarasharinzwe kuri ku mbuga nkoranyambaga ndebe niba ndi buyabone mane fashe rwose ndebe ko nyabona ubanzara nashyizwe kuri kunyarwanda no kunoza no kuri yashyizweho kuri Mr Rwanda yarariho no kuri Radio TV 10 ari kubanza nakurikira cyane cyane Mr Rwanda kwa dekati nawe yari yawe postings kamaze ndiye kuri Radio TV 10 ndebe ko nyibona vuba ari kubanza hari hahiye bikomeye cyane byatare mwari mwahatwitse sana noneho Prissy aribwo bwa mbere rushanwa ryari rigiye kubaho mu Rwanda hagombaga gushya kandebe ndimo ndamanuka nshakisha amafoto yanyu rwose aho Mr Rwanda yari maze ku ntangiye kubona amafoto abasore batanu babonye itike yo guhagararira intara y'Iburasirazuba ni Rukundo Dismas nimero 9 Gatsinzi Didier nimero 16 Mutanga na Francis nimero 11 Mugisha Foste nimero 27 ndetse na Ngiruwo Nsanga Regis nimero 5 aba nibo ruhanganye nabo bagutsindishije iki z'ubu ngubu nawe nk'uko ubibona urabona igihagararo cyawo aho ngaho harimo n'umu Mr uruvuye muri East Africa yaravuye he muri mu marushanwa y'inoza Mr East Africa
ndabona none mbonye ifoto na urimo ari kubi uzuko koko abantu bagusumbaga ubundi confidence ni ya mbere ibindi bikazanya kabisa amafoto urugendo rwo gushaka rudasumbwa u Rwanda rwatangiye abasore ba mbere biyerekanye irushanwa ry'umusore uhiga abandi mu bwiza rya Mr Rwanda ryatangiriye mu gushaka abazahagararira intara n'umujyi wa Kigali uyu munsi ryatangiriye iburasirazuba nubaho ni namwe bahereyeho nitwe bahereyeho ndabona mwari abasore bangayira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 na 4 na 4 ariko abandi bo harimo abaje nyuma batari kugaragara aho ngaho harimo muri 14 bakuramo bangahe bafashe 5 bafashe 5 amafoto ye rero nayabonye ku mbuga nkoranyambaga abantu baya postinga tavugana ariko se VIP ubundi bimeze bite hari ningira amahirwe yo kuzakubona tuzaganira none amwe ndibo ndagenda nyabona kandebe nahandi ndashaka ifoto yawe nini bwite nini kabisa banze ndebe uko byifashe nyaboneka abantu mwitinyuke dore n'umusaza yaritinyutse kandi nta cyaha kirimo kwitinyuka ari cyaha kirimo se nacyo kandebe nahangaha rwose ubu dushimire radio disco ma foto tuyikesha mukanya amafoto ndimo kureba niho nari nyakuye ndashaka ifoto yawe bwite umwe wenyine ndebe uburyo abajajezi wababonye gute abari bashinzwe akanama nkemurampaka abajajezi kwako ari ubwa mbere ku ruhare rwanjye nabonye nta kibazo kuko nanjye iyo bahanshyira nkayicara ibyo bakoze ntacyo byari kuba bintwaye nari kubikora nta kibazo ne wari kubikora nk'uko babigenje wari kwikuramo kwako nari kuba mpicaye nari abari barimo bose nari gutoranyamo nyine hari ababikoze neza ukara babikoze neza none se wowe kuki wumva kutari kubikora neza bigendeye ku byo bavuze bagenderagaho ko harimo kuri brave ubundi bagendaga kuri brave brain na brave ni iki brave harimo ubwiza igihagararo imico urumva ku gihagararo narerebye nsanga aho ngaho nashyiraho akabazo ariko mani nawe rero ubanza ushaka kunsetsa brave harimo iki tubanze tumenye kwanza muri brave bavugaga ko brave bavuze ko ari harimo igihagararo cy'umuntu kabiri bakareba ukuntu yinjiye ingendo nyine yinjije wewe winjiye bisanzwe ubwo bisanzwe ushatse kuvuga iki uko abandi binjiye kuko nago twe bari badutoje uko tuzinjira winjira kuko intuze yawe imeze inye ingendo yawe wewe winjira igihe ingendo isanzwe yo kugenda mu nzira nago twari tumeze nk'aba miski nka kwa kundi bajya bakifata gutyo ukuntu umwe mwemeze mute twaragiye ukinjira ku murongo bisanzwe ugatambuka protokole yari yateguye neza mikrofoni hari ukagenda ugahagarara waba uri mugufi bakayimanura waba uri na muremure bakayizamura wewe bagukoreye iki rero nge barayimanuye ariko mana ubanza ushaka kunsetsa ariko nano wewe barayimanuye kubera iki barayimanuye kubera ko uri mugufi se kubera ko metro zanjye ntabwo zahereshaga n'izamu yego reka nkomeze nshakisha ariko ndabona mutwarwa no mu mabisi meza nabonye bisi bari bazanye ari kimwe n'izo bahaganuza bahaye aya muri Miss Rwanda yamenye arizo bari bafite iwana sha namwe mwe mufite bisi nziza kabisa ndacyashakisha amafoto hano ndi bubone ifoto yawe nyine hari ibindi bintu nagiye mbona nyuma nyine navuye ndakurikira ndeba ukuntu gahunda zari zimeze noneho kwako ahantu hose nagiye niga mba nabaga
sunabita nabaga ndi popira ubwo uri ndi popira uri popira ano zagiye nabaga ndo mu star nabantu nabantu banza abantu hose nagiye ubwo watwitse ego ko bikomeye wize hehe nize mu majyaruguru mu majyaruguru ubwo ni mu cye ku cye kigo mu kare ka Rulindo nize ahantu bita Isirutongo superieur nako inferieur nize Isirutongo none superieur ni gaho bita etika Ruganda Hara hafi neza n'inkumba aho njye numva ngo ba Mr Rwanda bazajya gutorezwa mbere yuko batoranya umuntu uzagira nyamara iri rushanwa riraryoshye riraryoshye byatanze rimo riraryoha kabisa mbonye ifoto yawe nuva ngo bose baragusumbaga cyane oya nagari bose harimo abo twagega kureshya ariko bansumbya kandi gatoya cyane Nose ubundi ureshya ute niba bigize bareba se kubashyira kunuza ko ntabwo bigeze babigireye nge mfite metero imwe na santimetero 67 ariko nge nduvu utari mugufi ntabwo ndi mugufi pe ako ukompaye n'abantu barimo aho ngaho harimo abantu barebare harimo nk'umwe utarakomeje umva yarafite hafi nka metero nk'ebyiri utarakomeje byagenze bitewe n'uko adakomeza ubona byaratewe n'iki sinzi byatewe wenda nuko babonye physically fit ukuntu yari imeze bakabona atagakwiye gukomeza cyangwa se wenda nka fashion yari yakoze uwo munsi ituma wenda atagira utarakomeje waba uzi izina rye utarakomeje kerekana ndi kureba nkaho ngaho ku ifoto ariko nibwo wamumenye 19 ntiyakomeje ni uwo nguwo wari muremure eh hari n'undi wari wambaye nimero 5 nabe ntago yakomeje harimo abantu benshi ariko ubanza byari ishiraniro wana nyumva cyane cyane ugera ku imbere y'akanama nkemurampaka wari umeze ute wiyumva gute eh kwako abambere batubanjije nge nari nkurikiye uri wanyuma ko twari twanaye nambaye nimero 26 kandi 27 ni wari wanyuma nonge nge rero wari ugiye kumubanziriza ubona guheruka abandi bari bavuye mbere bari batubwiye ukuntu stage imeze twumva nta kibazo gusa akantu k'intuza ni kaburamo nyine ariko bakimara kuvuga ukuntu stage ubwoba nari mfite nka 60% bwahise bugabanyuka noneho bahita bugenda bugera nko kuri 20% wabwiye nari mfite ubwoba bwo kureba audience mbere na mbere itangazamakuru arwo bwa mbere ngiye kujya imbere y'itangazamakuru wa mugani avuga ati ibintu ninza kubyica ko nsika abantu benshi bandeba ubu nk'abantu b'inshuti zanyu noneho baravuga ibinganiye ndavuga ati ni cyo kintu cyane nago ubwoba ako nyine majije kubona ko abavuyeyo nta kibazo baba baje ibibazo bidakomeye cyane mpita mvuga ati nubundi ni hahandi kuko nabara abo twari turi kumwe nabo bo bambonye nyiza nyine tutaratangira mvuga ati bite ati ni byiza mbona bo bazanye amadokimari ibyo bari babasabye biranga muntu n'ibiki nge nizira aho ngaho nari cyo nakimwe nzanye bahita bambaza ariko se VIP zawe we ko nta kintu nakimwe ufite yavuga ati siko nge ntabyo bigeze bambwira ndanyije nababwira ati barambwira ati hari ibintu ugomba kuba ufite ubwo byari biki rero hari harimo irangamuntu ikindi hari harimo fotokopi ya diplome cyangwa se diplome harimo covid test harimo kuba utarakatiwe n'inkiko harimo kubura ingaragu ndumva ari ibyo byari birimo muri ibyo byose niki utari ufite ikintu ntari najyanye irangamuntu se nari najyanye ikindi ntari najyanye diplome sinari najyanye ariko ibindi byose byari bisigaye covid test twabikoreraga aho ngaho intuza kundi ingaragu nayo bayinyohereje nyuma ndaho ngaho icyemezo cyerekana kundi ingaragu icyemezo ko cyerekana kundi ingaragu bakinyohereje ndaho ngaho kuko hari umuntu w'umushuti wanjye ukora muri noza muri ngenda yibagiwe ukora muri kure buki mwiranga bimerere se y'umurenge cyangwa aryo bya bintu bino bakora
ya irembo murakoze ku irembo ya nese muhamaganda muvuga ati umva ngiye kukoreza amafaranga unkorere iki cyemezo runaka nawe nago yatinzemo nyuma y'iminota itarenze 5 nari maje kukibona ngo ndagenda ndabyerekana ibyirangamuntu byo narababwiye ati nta mfite reka dukoreshe inonuza ino ikino cyemezo kigaragaza kutafunze kirembo kigaragaza kutafunze kuko aba hariho ID ya ID number yawe ni foto iri kuranga umuntu nayo ibi ati komeza nta kibazo ugeze imbere kandi abanyamuramaka ni ibihe bibazo bakubajije ikintu cya mbere bambajije barambajije ngo nsengera he ndahabasubiza uvuga kusengera he nabwiye ko nsengera muri Adventiste uri umudive wow barambaza se nukubeye iki mu Adventiste impamvu usengera mu Adventiste ni ninde wakubajije icyo kibazo ni no mujaji yari ari ku ruhande ariko ntabwo nibuka izina rye ni umugore ni umugabo ni umugabo ndaje ndamubwira ati impamvu ndi umudivantiste icyambere nakuriye mu rugo nsanga 90% y'abarugize famiye yacu yose ari abadivantiste ibyo nibyo byanteye gutuma nkunda adivantiste cyane kabiri n'inyigisho bigisha ko bagendera kuri Bible cyane cyane kurenza ibindi byose nibyo ibintu nasubije hanyuma bakurikizaho iki barambajije ngo nimvuge guverineri w'intara y'iburasirazuba kwako nari imuzi nyine njye ikintu kitwa itangazamakuru buranyikurikirana umunsi ku munsi ntabwo naryama byibuze ntanyuze ku mbuga nkoranyambaga nka zingaye ngo ndebe ibyo bagiye batangaza nari imuzi ko yitwa Gasana Jerome na Gasana Emmanuel ndamusubiza ikindi kintu bambajije barambajije ngo urebye inyubako urebye niki wakora kugira ngo Rwanda rutere imbere ndavuga bari bambaje ku bintu ikintu kimyubakire ndavuga ati tugomba gusura ibihugu byagiye bitera imbere tukareba inyubako zabo ukuntu zimeze ibihugu byagiye bitera imbere tukareba inyubako zabo ukuntu zimeze none twamara kureba inyubako zabo ukuntu zimeze tukaza natwe tukaprayinga mu Rwanda akabari ibyo dukora barambaza se ni nk'igihe igihugu cy'Uburayi uzi gifite inyubako zirenze nane nababwiye ati nkurikije uko naba abaturukiya bubaka ari nabo batwubakiye convention bakatwubakira nira Kigali Arena avuze ati inyubako zabo zirarenze ari nabo bahaye isoko ryo kubaka ira stade amahoro ndavuga ati bibaye byiza inyubako zaho zabaze zo mu Rwanda zakwirefera kubunuza kuzo muri Turukiya. Nasuko numva ibibazo byose abajijwe bisubije neza kucyo utakomeje. Ni cyaha kibazo kiri kugaruka. Ariko Emmanuel, ngo nari gini kintu wadukinze. Gusa reka wenda mvuge ibyo nabashije kubona. Hari ibintu byagaragayemo bisa nko kuba uzwi. Ikimenyane kuko hari abaharere mazaje nyuma ziraza tugiye kubona tubona twere twakoze nanuza tubona bahise baza bahita bicara ku ruhande rwabo turibaza se abantu ko twebwe twaje ari ubwa mbere tubonanye twahita twisanzuranaho izi ngizi aba bantu ko baje bo bagahita bagira bagahita bicara ukwabo baranaje twere twaranyije gukora bahita babona gukora tubona mu bantu bakomeje tubona nabo barimo twe n'uburyo twari twifunze tuvuga ngo tukongaka twishyire ku cyangwa twake tumere neza baje babyoroheje nta bintu byinshi ubwo wari wambaye ute nari nambaye hejuru nari nambaye agapira ka runiga kumukara ikote hasi nambaye ipano ya Don't Touch no to Vans yego wiseka Don't Touch Urema ipanero? Ya Don't Touch. Ibimeze itipanero Don't Touch. Ni Don't Touch my shoes ni ibigezemo nka hano. Don't Touch my shoes. Naje neri. Uza wanigirije umeze fresh ubona umuntu waje yambariye biri simple arakomeje urasigaye. Biri simple. Tabwa ati ashobora kuba hari makano. Kuko hari n'umumere wari waje aherekeje umuntu twari turi kumwe. Yabashije kugirayo agezeyo areba ukuntu gahunda zari zimeze araza aratubwira ati mva mbabwire nimugira urwango ntago mukomeje urumva ati ikibazo namwe murakize
ati niya ntagira umva ngo ngo ibintu byacitse byakaze mufata ibintu biri sempre kuko katazibamo hariya namwe muraziza turabivura turabwira toke nta kibazo eh warabyemeye se ko ari katazabayeho cyangwa ndiye narabyemeye bitewe n'ukuntu nabonaga abo bantu baje ukuntu bagahita bicara ku ruhande rwabo bamaje gukora bagasa nk'aba twitaruramo ukabana mubaza n'ibibazo babajije ukabona yigize selfish nashaka kugusubiza nase mbona ko harimo gato eh hari uwabajije ngiyarabona nabagiye mbaza kwa ko ngiye ukuntu meze iyo ngeze mu bantu nyine tungana ubwo mba nisanzuye sindeba ngo wowe ngo iki niki ati ubite bimeze bite babajije bimeze bite akadusobanura kabati babajije ibinibi rero harabona ajyaga nabonaga nkabona uburyo bari karome nkavuga ati suri umuntu ngende mubaze ubusenge za kansebye mitambire kabwo nisanzura kuri babane n'ubundi bari bavuye n'undi twari dusanzwe kumwe mbere ya hose aba rero nisanzura baje gusoma rero bakomeje wiyumvaga gute babasomeye hehe badusomeye muri sare iyo twari twakoreye mwese muri cye noneho ntabwo twari twicaye baraduhamagaye kwari ubundi wamaraga gukora ugahita usohoka hanze kwari ahantu bari bateguye nk'uko wenda twaba turi gukoreramo hano mama ari gukora mugahita musohoka mukajya hanze noneho batumaje gukora birangiye neza abajaji bajya guteranya amanota bareba ibyo bagendeyeho noneho ikindi kintu cyakurikiyeho bahise baduhamagara baratubwira ati muze abantu bose mwagize mwarushanyijwe turaza tujya imbere ku murongo nk'ibisanzwe ubwo tubarangije bashimira abafatanyabikorwa ba Mr Rwanda abaterankunga barangije bamaze kubashimira bahita batangira guhamagara judge ariko yari yabanje gusobanura ibyo bagiye bagenderaho nyine nk'uko nabivuze kare ubwo bimwe mu by'ingenzi harimo ibya bindi bitatu watubwiye brave brain nanoza na karica ubwo barangije barakomeza barahamagara bahamagaye babaru wa mbere ngiye kubona mbona umuntu wa mbere waje hajemo muri babandi mubaye babandi bari bagiye kwicara ku Rwanda babandi baje bakererewe bakaza bakanabiyironda bakagiye ku Rwanda rwabo ngiye kubona mfunga ngiye kubona mbona wese mbona niwe wa mbere babanje hashize umwanya ngiye kubona mbona bahamagaye undi mbona hasazamo wa undi nakubwiraga wagiye muri Mr East Africa ahubwo ati ibintu ntihatari hashize umwanya hari umujama twari turi kumwe mbere tutari twajyamo yari afite ubwoba avuga ati ibi bintu ra wumva nyine ameze ubona nyine we ukuntu ariko tubwira ari nko kwakundi ko kugira nyine ko twiyerurutsaho urumva kugira ngo abone nyine ko dufatanyije hari ukuntu umuntu aba adashaka kugira ngo agaragaze ko we tubona nawe agiye ku murongo ubwo msaba agiye ku ruhande arabanza arashimira dusigaje abantu babiri kugira ngo nyine bashakaga batanu bamaze guhamagara batatu agiye kubona tubona ubwo uti byibuze kandi muri abo babiri basigaye ko nanjye naba ndimo mpita ndeba ku ruhande ndeba twari duhagaranye ndeba n'undi twari duhagaranye ku ruhande ndavuga atanu ndakomezara ndangije ndavuga ati okay niyo nanakomeza ariko dayeri ubu ngubu itangazamakuru ryambonye ndangije ndavuga ati kanegereze barahamagaye barahamagara babiri baba bararangiye ubona ntibaguhamagaye babona ntibahamagaye wese wiyumva gute okay nahise numva we yari umutima wanjye ubundi wahise wiyakira kuko nari namaje kujya hanze dusohoka hanze nari namaje kumva niyakiriye numva nta kibazo mfite mvuga ati ikiriba kiri bubi ubwo nta kindi nabo twari turi kumwe nari nababwiye ati babo bari babonye ukuntu naje n'icyizere cyinshi ndavuga ati mva nkubwire icyizere mfite 50% nimba ndi bukomeze ndakomeza 50% nimba ntari bukomeze nta kibazo ndabyakira ubwo Imana irabifite izindi nzira izancishamo kandi nimba nshaka icyo nshaka kugeraho Imana izakingenera cyane barahamagara bamaze guhamagara ubwo ndiyeranje wiranjije gute rero nahise mpagarara ku ruhande kwa ko bari bamaze kunkura uwo nguwo twari duhagararanye yesu avamo
nyine yaro baramuhamagaye nawe yari afite ubwoba burenze ahita mpobera ambwira ati bro mwana nawe beranye ati bro ndakomeje ari kubanza ubanza Mr. Rwanda irimo ambiance ya fresh byatari mwana nawe beranye ati ndakomeje wowe ubwo yise wiyumva guta guhobera akaba ati ndakomeje ati nyine nahise mubwira ngo courage wese mubwira courage Uti courage. Ati courage. Okay. Ubwo mwe musigiye ku ruhande, mwasigiye muri bangahe? Twasigaye ubwo twari 14 bakoramo batanu dusigara turi 9. Ubwo dusigara ku ruhande turangije turavuga ati okay nta kundi. Birangije musinyira amaje guhamagara twibigiye imbere bahita babwira ibyo bagiye gukora. Bahita babwira ngo mugiye kugenda barabaha ingabo. Babahe ninuza n'icumu babambike bya Kinyarwanda ubundi mugaruke hano mwifotoze abakomeje ubwo nyine msite avuga ati okay ubwo abajaji amaje kuvuga ibigiye gukurikiraho ubwo abakomeje n'abatakomeje musuhuzanye mwifurizanye nyine inuza ubwo turahoberana uhobera nyine uzenguruka gutyo gutyo turavuga ati courage amahirwe masa no mu kindi kiciro muzakomeza gutyo twe turangije turasohoka bo bajya kwambara nyende kujya bagaruke muri sare nyine bafate n'amafoto ubwo wese ujya he nyine imba mutima zawe zihe feelings zawe wese ukora iki kwa ko n'ubundi nari mfite gahunda nashaka gutaha nari maze iminsi ntajya mu rugo ko n'uri bamagaye ndi nyacyonga biba ngombwa ko nashaka gutaha irwamagana kuko nyine ni mu rugo ubwo ndangije anavuga ati ubwo nakomeje nta kibazo mita ngenda baje twari twambaye zabo turazibasubiza ndangije n'abandi batipe twari turi kumwe ndavuga ati nta kindi kintu dusigaje hano reka twitahire turataha tugenda tuganira ukuntu gahunda zari zimeze undi ndataha ndaza mu rugo ndagenda mora n'umubyeyi wari wageze ku itangazamakuru byibuka urari wari wabimubwiye ati umuhungu yatu mubonye hano bamufotoye mama arangije nyimugeraho nyine ndamuhobera cyane ahubwo ati se muhungu wanjye byagenze bite mwe ati ntago nakomeje ati se byagenze bite ati gahunda nyine ubwo imana niko yabishatse ko ntakomeza ubwo ifite izindi nzira arangira avuga ati nta kibazo umuhungu wanjye nyine aranshimira avuga ati kuba wigire n'ikizere ukajyayo nta kibazo ubundi turicara turaganira bisanzwe tuvugana iby'umuryango abaje amase mwiganye ubwo ntabwo bababwiye ati musa byagenze bite ko abantu ba mbere kuko abenshi bari bazi ko bari bazi ko ndi inuza kuko ku ishuri aho nize nari umunyamakuru urumva nari popira byatari wari popira byatari umunyamakuru n'ahandi nasohokaga naba nasohotse n'ikigo mu kigo bagahita ahamagara atari umuntu tubonye ati umuntu wanyu agiye harya akazina tubwiye k'ubuhanzi witwaga mu kigo nakaye nitwaga Ramsey Tom bahitaga bati umuntu tubonye si Ramsey Tom kweli oya Ramsey ryaje nyuma ahubwo rero indi bambatije nyuma bakwitaga irihubwo banyitaga Virunga Virunga kize bakwitaga Virunga naje nyigera mu kigo barambaza ati waje mu yihe modoka kwako nasanze hari itangazamakuru icyo gihe harimo n'igikombe cya Afurika noneho tugeze mu kigo barimo barogeza umupira barebye ukuntu nshabutse babona ukuntu nyine ndi sociable barangije bahita barambaza ati kaduhamagara umuntu waje hano wo mu wa kane atambuka aze hano imbere twabonye ushyushye cyane uri hote aze hano imbere ndangije ndatambuka ngeze imbere barambaza witwa ndababwira waje mu yihe modoka ndabwira ati naje muri Virunga ati tayari izina waribonye ni Virunga kuryo bashatse na promotion nyine urabizi mu ma interina hari ukuntu bajya bita ama promotionage hari igihe bashatse kwita iryo zina ryanjye promotion yakuzwa twikaga barangije sha wari popira barangije barareba baravuga ati su turyite gutya baravuga ati turamutse tubigise gutya hari abantu batabikunda none bahita bashaka nyine irindi zina iryo icyo gihe nimba baratwise narangije kera nango nabanyibyibuka ariko nago nabo nyibuka izina batwise tukigerayo ariko umva icyo gihe ryaratrendinze
mu kigo ubwo mbumustari gutyo ndamenyekana aba birangije abasanze bambaza imana mfite ndababwiye ati niyamenye amwitangaza makuru nubwo najyaga ndirimba nabwo gakenyene ko nkora nitangaza makuru byinjiramo maje kubyinjiramo neza neza mu wa kane igihembwe cya mbere ndakora cya kabiri cya gatatu ntibyagenda neza nk'uko nyine umuntu ari ukuntu winjira mu kazi ariko nyine nuza goro zawe niziba achieved ubwo mu wa kane nyine birarangira gutyo goro zawe nizaba neza ngeze mu wa gatanu ndavuga ati ariko ibundi ibintu bakoraga kuko ko abo ntasanze abenshi bari bagiye bakoraga mu itangazamakuru ndavuga ati kuki intego zanjye zitaba achieved ntavuga ati reka gatanu noneho mpite mfatisha gatanu mpita mba perezida wa media ubwo ntangira gutyo navuga ati hatazagera n'abana bo mu wa kane baza bambona minuza reka nkure cyane ku buryo kuri rwa rwego mu wa gatanu narakoze hahandi assemblement nayiburagaho abanyeshuri bose bagahita bavuga ati uyu munsi ntabwo tujya kuri assemblement noneho ngira chance haba haje undi murokrasa yakoraga ibyegeranyo ndavuga ati noneho ubwo uje noneho tugiye gutwika ubwo tukazajya tuvuga ati njye nawe tuzadukorana nitujya dukora ndabizi tuzatubona audience bakumva ngo nitwe turi bukore mva abari muri doro bose n'abakoze amasuku bayakoraga mu gitondo amakuru uyu munsi araryoshye ngira n'imana mu kigo abantu ubu icyo gihe baravugaga bati virunga na runaka barakora byatari mva baratwubaga mbega noneho ubwo ngubwo twaba twagize tutagiyeho mva ukabona asamburema bamwe bibereye mu byabo abandi bari gukora ibi abandi bari muri doro bikaba ngombwa ko hari n'igihe kwa ko nari mpagarara itangazamakuru icyo gihe bikaba ngombwa ko njya kwisobanura nsobanura impamvu tutakoze amakuru uyu munsi nkavuga umva nkajya gutanga ibisobanuro ntazi aho ariko siko wari popira byatari noneho ndangije ndakomeza gutyo siziye mubwo nagezeho umva nkakora byatari avuga ati ariko umunsi umwe wazagera hanze n'ubundi nkakora itangazamakuru ubwo siziye mu nyine ngo nari nabaye popular n'abandi bantu baza mu wa kane bakaza nkabatoza bamwe nkagira ati tuzajya dukora ibi n'ibi n'ibi bamwe bazajya bavuga ya abandi bavuga ya abandi bavuga ya umva bakanyuba nk'umuyobozi wabo nyine birangije ndagira ndakomeza gutyo siziye mu ndayirangiza ariko mu kigo iyo winjiragamo waba uri umurokarasi waba uje kwigamo umuntu wa mbere wabanzaga kumenya ari njyewe iyo bakubazaga ati uba muri kino kigo ati yego ati mbwira umuntu uzi bava ati nzi virunga tayari ubwo bahitaga bamenya kuri mu kigo uziko burya watwikaga bikomeye cyane nose ugeze hanze byagenze bite ngeze hanze nahise njya mu ntuzi kubera ko nari mpara aya amafaranga nahise nigira mu bintu by'akazi ubwo wakoze akahe kazi ka mbere ko nize construction nageze hanze mpanza kujya muri construction nyine nkoraho domaine nakozeho nk'amezi nk'atatu birarangiye kubera ko i Rwamagana harimo hari inganda ziri kubakwayo hari uruganda rw'imyenda twakoragamo ubwo baraza badukoresha training nk'amezi atatu niyo badukoreshejemo bamaze kudukoreshamo bahita baduha akazi ubwo duhita dutangira kuva bibiri narangije 2017 kuva 2018 yose 2019 2020 nari nyiri mu gukora mu nganda ukorera ibiceri nkorera ibiceri twakomeje kuganira cyane ariko ndagira ngo abantu badukurikiye nk'uko wavuze uti iyo wabazaga virunga bahitaga bamumenya abantu badukurikiye baze no kutubwira bamwe mu bo mwiganye wenda barangije imbere yawe cyangwa barangije nyuma yawe baze kutubwira niba koko bakuzi niba koko waratwigaga cyangwa wenda ukaba urimo kutubeshya ariko buriya umuntu yize abantu baba bamuzi cyane hari abantu mwiganye bari wenda nko hanze bari mu Rwanda se banagafashe wenda basigaye bameze neza baze kutwandikira muri komenti ariko twaganire wambaye ingofero ndashaka ko byibuze utunota duke dusigaye tuganira wayikuyemo niba ntacyo bigutwaye ko mfite umusatsi ntasokoje oya naribi impamvu navuga ngo ukuremo ingofero ni uko urabona waje wahindutse kubera ingofero kandi uburyo nakubonaga hano ku mafoto bitandukanye n'uburyo ngiye nakubonye
nagira ngo iminota isigaye rwose tuganire ariko ndabona nari ntacyo bitwaye mudakwambara ingofero ariko no buzima busanzwe sinjya ngo ndakuyambara cyane ariko nyine iyo mbonye umwanya wo kwishyiramo ndayinyishyiramo nta kibazo ntose uko ukunda kuyambara kandi mbona nari simuntu ufite umusatsi wirende ntose uko ukunda kwambara ingofero sunda gusobanura n'ubiki ndayikunda urayikunda gusa ntago wigize ugira amahirwe ndego gukomeza ariko reka reka nkubwire ngo kuraje kuba warigira icyizere murakoze cyane ibyo twagane byose twavuze twasize twagize gute ariko muri icyizere ni ikintu cy'ambere iyo muratakaje icyizere nawe ubwo abayarangiye yego iyo witakaje icyizere uba warangiye biranashoboka ko iyi Mr Rwanda y'uyu mwaka itaguhiriye wende ubutaho kazagerageza wumva ufite uwo mutima bibaye ngombwa nasubirayo Ano wongiye gahuramo n'abasore none bakurusha ibigangora. Oya. Kwa konza abana ramaje kumenya gahondo kuno zimeze. Nzajyayo. Ose umva ugikura? Umva ugikura? Oya nararangije gukora. Ariko ngane nawe rero je. Oya, umva kibaho muremure ku ngano yawe. Oya. Nana umuntu wo mu rugo nzi wabaye muremure ngarenza. Ubu ngo niwe muremure. Oya, hari abandi ariko ntago babaye barebare cyane. Urebye mere na Pierre ukuntu banganaga ntago taya yacu niyi. Niyi ngiyi. Bivuze ko utazarengaho. Ntago nzarengaho. Niyo najya muri gimu kajana. Niyo nazi. Niyo bagira uteze. Ndabishimira Imana uko meze. Okay. Aima turimo tugana ku musozo. Yego. Impano yawe yo gucuranga no kuririmba wumva igeze ku rwego rumeze gute? Kuko niba ari impano wiyumvamo ni ikintu gikomeye cyane. Ntago ndavuga ngo iragera ku rwego rurahambaye. Ariko uko bizagenda biza. Ikintu mbambura ni support yo kugira ngo ngaragaze. Ariko nyine ubwo tuganiriye ndakeka ahantu biri bugere umva ndabyizeye ewa nuba abantu barimo barakubamaze kukubona ikindi gihe hari igihe nigeze kuba umutumirwa kuri flash hari igihe hari ikiganiro gicaho kitwa gospel talent show kijya gicaho ku cyumweru nshimira n'abanyamakuru baho bankoreye umuti kugira ngo nkigeho uwo munsi ndabyibuka nabwo nagiyeyo ariko icyo gihe njyayo umva abantu bose babonaga stati zanjye bahitaga bavuga ati kabaye karitsiye hari hahiye yego cyane nageraga muri karitsiye nkara kwa Kanangara nkikandagira nkabona abantu umva bati wese twakubonye aha bati none ugeze no kuri ya TV show ahubwo mwakoze cyane kuba mwagiye mwanumiye ayo badusoza ndagira ngo ugire icyo ubwira abakomeje n'abakirimo gushakishwa mu ntara zitandukanye ndetse n'umujyi wa Kigali ugira ijambo babwira birashoboka ko baza kureba ikiganiro cyawe nka mugenzi wabo utarabashije gukomeza ugira ikintu babwira hanyuma unadusoreze ku kazi iki uducurangireho rwose ntugende amara amasa gutyo utongeye kuducurangira yego okay ikintu cya mbere nababwira abantu bakomeje babwira bareba ara muri kamera kabisa kuburyo message iza kubariya abantu bakomeje ikintu nababwira icya mbere ni ukuzakorera ubuvugizi urubyiruko cyane cyane abadafite ruvugira bakaba bakorera ubuvugizi bityo ibibazo bafite bikabasha gukemurwa ikindi cya kabiri abatarakomeza bari mu marushanwa mbabwiye ngo bigirire icyizere nicyo cya mbere kugira ngo bazabashe gukomeza nibyo ngibyo nababwira. Wow. Ubwo nizere ko iyo message bayumvise kandi neza cyane. Okay? Hanyuma ubwo hakurikiye kuducurangira. Kugira gashingura cumu ubundi twebwe dusoze. Kankufashe nta kibazo. Kako ndo mu divé. Ngiye gucuranga indirimbo yo mu gitabo. Kwako ndo mu divé. Ariko banza ukundi imipira ya Runiga. Nubwo akantu karimo imbere ndabona wagira ngo niko. Byatari. Murinzi we meshi gihe besi wacu.
abashize nago tuzabura amahoro mu rugo rwa data imuhiro ni bugufi tunezerewe mu mitima ntabwo tuzabura amahoro mu rugo rwa data ni Emmanuel niwe twari turi kumwe mu kiganiro yitabirushanwa rya Rudasumbwa hano mu gihugu cy'u Rwanda 2022 ariko ntabwo yagiriwe amahirwe yo gukomeza yiyamamarije mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Rwamagana ari naho akomoka ariko ntabwo byamuhiriye niyo mpamvu twifuje kuganira nawe ngo tumenye icyizere tumenye nibyo yifuzaga kugeraho ubwo yateraga urutangwa kitabira rino rushanwa hanyuma abagenzi be bari bari kumwe nawe ndetse n'abarimo gushakishwa mu ntara zitandukanye hari mesaje yabageneye Emmanuel wakoze cyane niba hari ikindi kintu umva wifuza gutambutsa wagitambutsa ubundi ukadushimira bari badukurikiye ndetse kwa n'abasezera okay murakoze cyane ndabanza gushimira ya Go TV mwakoze cyane ku mwanya wanyu mwaduhaye kugira ngo tuze kugaragaza mu bikorwa byacu. Ikindi cya kabiri abantu mu following Instagram mu following nitwa MZ 132 RYMZ 132 niko nitwa kuri Instagram. Naho kuri Facebook nitwa Ramsey Tom. Murakoze cyane ndabashimiye n'ubutaha gahunda ni gahunda. Aheza ni mwijuru no tuzabona.